bwa mbere mu gihe cy'imyaka hafi ibiri hagiye hanze raporo ya Loni igaruka ku bibazo by'umutekano mu burasirazuba bwa Congo itarishimiwe namba n'ubutegetsi bwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi. Ni raporo umunyamabanga mukuru wa Loni Antonio Guterres aherutse kugeza ku kanama k'umutekano k'uwo muryango mbere y'amezi make ngo ubutumwa bwa Loni mu burasirazuba bwa Congo buzwi nka MONUSCO busozwe muri kiriya gihugu. Icyarakaje cyane Congo kuri iyi nshuro nuko ibimenyetso byose muri iyi raporo byerekana uko ibintu byazambye mu gihe ntaho Loni ishinje u Rwanda kuba inyuma y'umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo. Ibintu bihabanye n'iby'ubutegetsi bwa Congo bwari bumazemo iminsi bugaragaza ko ibibazo by'umutekano muke muri Congo i Rwanda rubiri inyuma. Raporo rero yasohotse kandi habura amasaha make ngo haterane inama idasanzwe yiga ku hazaza h'ibihe bidasanzwe bimaze imyaka ibiri mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Ituri, aho izo ntara zahawe abayobozi b'abasirikare ngo bagarure umutekano ariko umusaruro wabo ukaba ugerwa ku mashyi mu gihe cy'imyaka ibiri bamazeho. Iby'iyi raporo inama ku mutekano muri Kivu na Ituri ndetse n'igenda rya MONUSCO nyuma y'imyaka irenga 20 muri Congo nibyo tugiye kugarukaho mu kiganiro indiba y'ibivugwa cy'uyu munsi. Mbere na mbere reka turebe icyegeranyo kigaruka mu buryo buvunaguye ku byasohotse muri iyi raporo ya Loni. Leta ya Congo Kinshasa yarucira rumira kandi hari raporo ya Loni yasohotse. Ni nkaho nta cyabaye kuva ku wa gatandatu ushize ubwo umunyamabanga mukuru wa Loni yashyiraga hanze raporo nshya ivuga ku bibazo byo mu burasirazuba bw'iki gihugu. Guhera kuri Tshisekedi n'abambari be baruciye bararumira nyuma yo kubona ko iyi raporo ibatunga urutoki mu jisho kandi ko ishobora kutabagwa neza. Ni raporo akanama ka Loni kari kasabye umunyamabanga mukuru w'uwo muryango Antonio Guterres igaragaza uko umutekano wifashe mu burasirazuba bwa Congo mbere y'uko misiyo ya Loni muri ako gace ka Congo ifata utwangushyi igasoza urugendo rw'imyaka isaga 20 itavugwaho rimwe. Iyi raporo ya Antonio Guterres yageze mu ntoki z'abanyamakuru mu buryo butateganyijwe nubwo bimaze kuba umuco kuri raporo nyinshi za Loni icyakora ntiyigeze ivugwa muri Congo. Impamvu muri iki gihugu bayimye amaso n'amatwi inganururo ni uko ahanini igaragaza intenge z'iki gihugu mu gushakira amahoro uburasirazuba bwacyo ni mu giza kuba ari nka za zindi zisanzwe ubu haba havugijwe iy'abahanda isi yose ikumva imiborogo ya RDC. Mu ntangiriro zayo iyi raporo Guterres yatanze igaragaza ko yashingiye ku makuru atandukanye Loni yagiye ihabwa n'inzego zayo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, abafatanyabikorwa bayo, ingenda abayobozi ba Loni bamaze iminsi bakorera Kinshasa n'ibindi. Guverinema ya Congo imaze igihe yizeza ko byanze bikunze amatora rusange ategajwe ku tariki ya 2023 azaba. Ni ibintu byakunze kwibazwaho ukurikije umwuka uri mu gihugu mu duce twinshi utirengagije imirwano imaze igihe hagati y'ingabo za leta FARDC n'umutwe wa M23. Antonio Guterres muri iyi raporo ya mupashi 15 yabigarutseho avuga ko umutekano mu burasirazuba bw'igihugu ukiri kure nk'ukwezi abishingiye ku mirwano irimo iya M23 na FARDC ibice byinshi biri mu maboko y'imitwe yitwaje intwaro. Ivugo z'urwango zishingiye ku moko ubushobozi buke bw'inzego z'umutekano za Congo ziri mu burasirazuba mu guhangana nabyo. Loni igaragaza ko nko muri Ituri ubugizi bwa nabi bwiyongereye cyane nyuma yaho ingabo zahakoreraga nyinshi zimuriwe muri Kivu y'Amajyaruguru ubwo M23 yatangizaga intambara. Byasize icyuho muri Ituri ku buryo mu duce nka Irumu na Dugu tugenzurwa n'imitwe yitwaje intwaro ku kigero cya 70%. Umunyamabanga mukuru wa Loni yavuze ko kugeza ubu 28% by'abatuye muri Kivu y'Amajyaruguru na 39% by'abatuye muri Ituri bavuye mu byabo kubera umutekano muke. Ihohoterwa rishingiye ku gitsina ku rwego rw'igihugu muri RDC ryongereye 23% hagati ya 2021 na 2022, mu gihe nko muri Ituri honyine ubwo bugizi bwa nabi bwiyongereho 73%. Usambanya abana byikubye kabiri hagati ya 2021 na 2022. Ibi byose Loni igaragaza ko biteye impungenge ku migendekere myiza y'amatora wongeyeho ubwizerane buke buri hagati y'abanyapolitiki batavuga rumwe na leta n'ishyaka UDPS riri ku butegetsi. Loni ishimangira ko ahazaza ha RDC n'umutekano muri icyo gihugu hazamenyekana neza bitewe n'uko amatora azagenda kuko ibintu bishobora kuba bibi kurushaho bitandukanye n'ibyo leta ya Congo imaze igihe ivuga. Raporo ya Loni mu kanama k'umutekano nta na hamwe ivuga ko ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo cyangwa se rwaba ruha ubufasha M23. Ahantu honyine Guterres avuga u Rwanda nahagaragaza ko umubano warwo na Congo wazambye nyuma y'uko M23 itangije intambara no mu myanzuro atanga ngo umutekano ugaruke mu burasirazuba bwa Congo. Ntahavuga ko ikizabikemura ari ugufatira u Rwanda ibihano nk'uko ubuyobozi bwa RDC bumaze igihe bubisaba cyangwa se kugaba ibitero ku Rwanda.
byanashoboka ko guceceka cyane kwa RDC kuri iyo raporo kwaturutse kuri ibi bimenyetso birimo bidafite aho bihuriye n'ibyo icyo gihugu kimaze igihe gisaba akanama k'umutekano ka Loni. Mu mpungenge Guterres yagaragaje harimo ko imitwe y'abasivili yiswe Wazalendo yashyizwe hamwe ngo irwane na M23. Ni imitwe raporo y'impuguke za Loni iheruka kugaragaza ko iterwa inkunga n'igisirikare cya leta FARDC. Guterres yavuze ko bishobora kuba indi soko y'ubugizi bwa nabi burimo ubushingiye ku moko ndetse n'ibitero byo kwihorera. Ibi ni ishyano mu mategeko mpuzamahanga kuko bifatwa nko gushora abasivili mu ntambara ku kazi kakabaye gakurwa n'igisirikare cya leta. Iyi mitwe kandi ifatanya na FDLR, umutwe washinzwe n'abasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda, ari nawo maze igihe urwana na M23. Ibintu byarushijeho kuzamura umwuka mubi hagati y'u Rwanda na RDC. Imyaka ibaye 22 MONUSCO igeze mu burasirazuba bwa Congo, ariko umutekano aho kumera neza urushaho kugira udubi. Imitwe yitwaje intwaro yariyongereye, ubugizi bwa nabi burushaho, ari na ku buzima bw'abaturage buhazaharira. Congo ishaka ko MONUSCO iva muri icyo gihugu vuba bishoboka nyuma y'amatora yo mu Kuboza 2023, ariko Loni yo igaragaza ko hakiri urugendo. Muri raporo Guterres asa n'ugaragaza ko Congo ititeguye kuko yavuze ko igikeneye ubufasha bwa Loni n'amahanga kugira ngo umunsi izaba igiye izaba ifite inzego z'umutekano n'iz'ubuyobozi zihamye zifite ubushobozi bwo kurinda abaturage mu duce yakoreragamo. Mu kugaragaza ko Congo itabasha inshingano za MONUSCO niramuka igiye, Loni yagaragaje akanama k'umutekano ka Loni ko ingabo zayo arizo zatangaga umusanzu ku za leta ya Congo mu guhangana n'imitwe yitwaje intwaro. Antonio Guterres yatanze ingero z'aho bagiye bagaya ibitero ku mutwe w'iterabwoba wa ADF ndetse n'uburyo MONUSCO yagize uruhare rukomeye mu kurinda umujyi wa Goma ubwo warusumbirijwe na M23. Ubusanzwe MONUSCO kabaye ari ingabo zidafite aho zibogamiye cyane cyane mu bibazo by'abenegihugu. Dore ko M23 ivuga ko ikibazo cyayo ari uko leta ya Congo idashyira mu bikorwa inshingano zayo zo kurinda abaturage biganjemo abavuga ikinyarwanda no kutubahiriza ibyo basinyanye mu 2013, mu gihe ubutegetsi bwa Congo butareba neza ingabo za EAC zoherejwe guhosha ibibazo bya M23 na FARDC. Loni igaragaza ko izo ngabo zagize akamaro gakomeye. Congo yijunditse ingabo za EAC kuko zitayifasha guhangana na M23, mu gihe izo ngabo zo zavugaga ko mu nshingano zahawe kurwana bitarimo, ahubwo ari ukujya hagati y'abarwana ngo batuze baganire. Guterres yavuze ko ingabo za EAC zafashije mu kuzana gahenge. Yatanze urugero rwaho mu minsi ishize habayeho ubufatanye mu gusangira amakuru hagati ya MONUSCO, FARDC ndetse n'ingabo za EAC. Hejuru yo gusangira amakuru kandi tanyije n'izo ngabo mu kugabanya guhangana hagati ya M23 na FARDC. Ibikubiye muri iyo raporo kandi bisa n'ibyarakaje cyane Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, kuko mu itangazamakuru ry'imbere mu gihugu, imbuga nkoranyambaga n'ahandi, nta na hamwe igarukwaho, kuko isa nk'ibajombe bikwasi kurusha kubafasha mu murongo icyo gihugu cyari cyarihaye w'uko intandaro y'ibibazo bicyugarije ari u Rwanda. Nyuma yo kumva icyegeranyo kigaruka mu buryo buvunaguye kubikubiye muri iyi raporo ya Loni, reka dutangire n'ikiganiro cyacu. Nge ugiye kukiyobora ni Ntabareshya Jean Didier, ariko ntabwo ndi ngenyine, ndi kumwe na bagenzi banjye bagiye kudufasha gusesengura kuri iyi ngingo. Tite Gatabazi, tugwaye ikaze mu kiganiro. Ferdinand Maniraguha, nawe tugwaye ikaze. Eka dutangire na Tite Gatabazi, kwa tumaze kubyumva mu cyegeranyo bimwe mu bikubiye muri iyi raporo, ariko kuva kuwa gatandatu kugeza uyu munsi ni iminsi myinshi iciyemo. Congo n'itangazamakuru imbere mu gihugu baruciye bararumira. Kubera iki badashaka kubivugaho, kubera iki badashaka kugira icyo bavuga kuri iyi raporo? Congo basamira ibintu hejuru, niyo ngeso twari tumenyereye. Ariko uyu munsi urabona raporo irasohotse, si n'iminsi itatu, kubera ko mbere bavuze ngo habaye fuite, RFI irabivuga, ariko ukabona Congo iracecetse. Okay, kubera iki? Raporo ya secretary general irafata context yose yo muri Congo mu rwego rwa politiki, ibintu bihagaze bite mu rwego social, ibintu bimeze bite mu rwego rwa securite, dore uko bimeze mu rwego humanitaire. Izo ngingo zose aragaragaza ko leta guverinoma yananiwe gukemura ibyo bibazo. Raporo ikagaruka ku matora. Aya matora na n'ubu ateye ikibazo, kubera ko opposition ivuga ko ibarura ry'abatu
baturage ryagenze nabi ziriya mashini zirakemangwa carte d'électeur barayiguha uyu munsi nyuma y'iminsi 3 photo yawe igasibangana aravuga ati Monisco igiye gutaha ariko izabanza iherekeze amatora akibutsa ko umwaka ushize gouvernement ya Congo yateje insoresore aho Monisco ikorera n'abakozi bayo ibyo byose bakabivuga bakavuga kiriya kibazo cy'abazalendo bakavuga apana bakavuga secrétaire général arabivuga byose ariko urebe ko iyo raporo ariyo ashikiriza Conseil de sécurité des Nations Unies rero kubona gouvernement ya Congo yarihaye intego yo kuregura Rwanda mu maraporo ashize wabonaga ifite nk'ama page ijana na bagafata akarongo kamwe u Rwanda bakagendera kuri ibyo muri iyi ngiyi u Rwanda rwarabuze Congo ntifite aho yafatira yahisemo guceceka icyo cyo cyatumye baceceka kuko ntacyo kuvuga gihari kubera ko bashinjwa kuba batakoze inshingano za guverinoma muri ziriya nzego zose natanze kandi ko ntawo bafite bashinja u Rwanda rero bagahitamo kwica amatwi yarabivuze neza Tite aravuga ati kuba bagaragaza bashinja uruhare rwa Congo muri raporo ni raporo itari ndende cyane ya page 15 ariko igaragaza imiterere y'iki kibazo kuba bagaragaza uruhare rwa Republika ya Demokarasi ya Congo Tite akabona ari nayo mpamvu Congo idashaka kugira icyo bivuga kuko baragaragaza amakosa yakoze we Ferdinand iyo urebye iyi raporo nshya ya Loni irerekezaho ibintu muri Congo iyi raporo nk'uko Tite amaze kubivugaho irimo ibice bitandukanye kuko isa naho ivuga mu buryo buvunaguye ku kibazo ku bibazo bitandukanye biri muri Congo irava muri politiki ikajya ku buzima bw'abaturage ikajya mu mutekano ikajya kuri manda cyangwa se inshingano za Monisco isa naho igiye ku iziri kwerekeza ku musozo bakavugamo ibyo byose mu magambo make kuvuga ngo irerekezaho ibintu muri Congo buriya niba raporo igiye gufatwa yashyikirijwe akanama k'umutekano ka Loni niko gafata imyanzuro itandukanye ijyanye ni ko mwibuke ko iyi raporo itanzwe mu gihe Congo yari imaze igiye gusaba ko u Rwanda rufatirwe ibihano kugira ko akanama ka Loni rero mu rwego mpuzamahanga rwa Loni niko kemerewe gufata nyine ibyo bihano kavuga uretse igihugu gifashe mu buryo bwacyo kigabaye turahaninye ariko iyo bibaye ku rwego mpuzamahanga ibyo myanzuro ifatwa n'akanama k'umutekano niba umunyamabanga mukuru wa Loni ageje ku kanama k'umutekano mu bya akagijeho ntagaragaze ko igihugu ari ikibazo nubwo mu byo bazigaho ntago bazigaho ku Rwanda rutewe umutekano wa Congo biteye ikibazo ku mutekano wa Congo ntabwo bazabyigaho bazajya kwiga kuri ibyo bindi bihari nabanga mu buryo runaka ni nkaho ijwi cyangwa se ubusabe Congo yaririmo gushyira imbere kuri iyi nshuro ntabwo buraza ku meza y'ibyo akanama ka Loni kanayo bakari kuganira baragaragaza ko ingabo za Congo zikorana na FDLR. FDLR ku rwego mpuzamahanga ufatwa nk'umutwe w'iterabwoba ufata nk'umutwe ugizwe n'abakozi washinzwe ndetse n'abamwe mu bawugize harimo abasize bakoze jenoside mu Rwanda. Ibyo ubwabyo kuba umutwe urimo abantu bakoze jenoside washinzwe n'abantu bakoze jenoside Ronaldo yafashe ingingo y'uko jenoside ari icyaha mpuzamahanga ku rwego mpuzamahanga ugikuza ari icyaha kiba gikoreye inyokomuntu. Ntabwo gukorana nawe bakabigushinja ntabwo wajya kwishima ngo unabivuge niyo mpamvu Congo ku ruhande rumwe yanacitse ko kujya kubivugaho ni ukwishinja cyangwa se kuvuga ngo uhaye ijwi abarimo kukurega kuvuga ko abantu bari gukorana na Wazalendo ni imitwe yitwaje intwaro imwe n'imwe igizwe n'abantu bahoze ari abasivile bafata intwaro bajya kurwana ni imitwe irimo imaze igikora ibyaha uyu bwayo muri Congo leta ya nizi twumvise mu etat de siège cyangwa se ibihe bidasanzwe byashyizweho muri Nord Kivu na Ituri byaje bizije kurwanya imitwe irimo niyo ngiyo ariko iyo mitwe y'umunsi ni irimo gufatanya na leta kurwanya
kurwana na M23. So niba uvuze ko utewe ikibazo n'imitwe yitwaje intwaro ugahindukira ugakorana n'iyo mitwe yitwaje intwaro hanyuma ukabwijya kubwira Ronnie ngo ibintu byakunaniye umutekano wabaye mu kibazo uri kuyiregera iki niba ngo ibyo Ronnie iri kuvuga ntabwo biri mu ruhande rushyigikiye Kongo si uruhande rufite icyo rwungura Kongo ahubwo Kongo isa naho iri mu maso mpuzamahanga yandagaye cyangwa se yasebye aho ibintu byerekera rero nuko ntabwo ububanyi n'amahanga ni ubundi ijambo rya ry'umuvugizi wa leta cyangwa se perezida cyangwa se abashinzwe ububanyi n'amahanga bw'igihugu ni rya ahanini ugishingira uvuga ureba uko igihugu kiri guhumeka ureba aho kigana nibyo gishaka kwerekezaho uyu munsi kubera ko ntacyo baravuga ntiwamenya niba Kongo kurakara byo ushatse wavuga ko byabarakaye iyo baba byishimiye bashobora kuba bari gusohora itangazo cyangwa hakagira umuntu wayo uvuga abishimiye kurakara aho bararakaye ko ntacyo bavuze ariko burakari bwabo turamenya ko bufite agaciro turamutse tubonye icyo baza gukora nyuma yaho ibyo birahera mu byo wenda bavuga umuvugizi wa leta umuprezida cyangwa se umuvugizi wa ministri w'ububanyi n'amahanga wa Kongo nibwo turamenya ngo ese Kongo iritwa leta kuko bishobora kwirakaza ariko nyuma ikaza kwiya tutiteranya n'umuryango mpuzamahanga reka tugire uruhande runaka dufata twirinde yego biturakaza ariko twe kubigaragaza ku karubanda cyangwa se uyu munsi bakaba barimo bandika itangazo sho tukabona wenda basohoye itangazo rivuga ko Ronnie yajya abeshye hari ibyo itavuze ikarumihuha ibyo nabyo birashoboka ubwo rero nyuma yaho nibwo twamenya aho ibintu bigana ariko ikigaragara ari ku ruhande rwa Ronnie bashobora kuba bararangije gutahura ko Kongo ishobora kuba ikabiriza ibintu ikavuga u Rwanda cyangwa ibihugu by'amahanga ko ari byo bibuze umutekano kandi nayo ubwayo ifitemo ukuboko muri ibyo bibazo ku ruhande rwa Kongo nabo nyine bakaba batarabashije gukonvenka Ronnie ngo bayumvishe ibyo bimenyetso bituma ishobora kuvuga ko ikibazo cya Kongo ibibazo byose Kongo ifite bituruka ku Rwanda ubwo ntabwo byanatuma se Kongo ishyirwaho igitutu kuko niba uri gukorana n'imitwe yitwaje intwaro bikagaragazwa muri raporo ya Ronnie ntabwo byatuma ishyirwaho igitutu wenda no kuba umutekano ibibazo ariko reka nakire Ferdinand mu kwezi kwa gatatu guverinema yafashe icyemezo cyuko iriya mitwe avuga yose ibanyatura bamayimayi mayimayi irimo ibice nka mirongo ingahe bose babashize babaye wazalendo babe guverinema ibemereye ko bazinjira muri FRDC ntabwo secrétaire général wa Nations Unies yabikuye ahandi abikuye mu myanzuro y'inama y'abaministre amaraporo yandi agaragaza ko bari abantu intwaro bafite bazihabwa n'ingabo z'igihugu uriya mutekano muke bateza mu baturage ni nkaho ari leta ibashumuriza kujya kumerera abaturage nabi kiriya kintu cyo gukorana na FDLR hari PV y'inama yabereye Pinga ni muri territoire ya Walikale amazina arahari colonel w'umu FRDC general w'umunyatura general Omega wa FDLR kanaka bari bicaranye kugira ngo basinyanye amasezerano nyuma wigeze kumva hari igihe twabivuze basubiranyemo kwera ko amafaranga yavuye Kinshasa ntabwo uko bayagabana byagenze neza rero uyu munsi guverinoma ya Kongo ni nacyo pite turi kubaza ngo bararakaye sukurakara gusa barababaye bafite n'ubusembwa bwo gukorana na FDLR no gufata iyo mitwe yakoze ibyaha de crime de guerre muri est ya Congo bakani nkaho bayambitse uniforme y'igihugu bakayambika uniforme z'ingabo z'igihugu rero icyo kintu cyagiye muri conseil de sécurité urumva ko Congo icecetse ariko ngira ngo harimo nubwo bwoba ko
bya bihano basabira abandi bya bihano rero bo bashobora gufatirwa ibihano ni nacyo nabazaga ntabwo hakirwaho igitutu kuri no ku butegetsi bwa Kongo kugira ngo icyo deja raporo yonyine ngira ngo irerekana ko muri Loni batishimiye guverinoma ya Kongo raporo yonyine iragaragaza iti usibye ikibazo cy'umutekano umutekano muki pardon utezwa na FARDC ugatezwa na FDLR ugatezwa rero nabo bawazarendo bari mu nyatura na mayimayi zigera kuri magana ngahe ibyo bintu biri kuri responsabilité ya guverinoma Loni iri kubabwira uyu mutekano muke uterwa na guverinoma Loni iri kubabwira ati iyi crise humanitaire aba bawazarendo banyu mushumuriza abaturage bakava mu byabo bagashwiragira mu mashamba hose ni mwebwe muteza crise humanitaire aya matora muri kutubesha ngo muzakora mu kwa 12 ama liste mwara ya birinzi ama karte ntagaragara neza izi mashini zanyu ntabwo ziri ku murongo iyo opposition bagiye gukora imyigaragambyo mubashumuriza mu police mukabica ibi bintu ni tugere igihe cy'amatora mutayakoze turi kubareba donc ngira ngo nicyo gitutu kirimo ntimuzatubeshe ko amatora mutayakoze ngo kubera izindi mpamvu ni mwebwe kibazo ntimuzatubeshe ngo umutekano warana pardon no muri raporo haravugwa ko bashumurije abaturage MONUSCO ariko aravuga n'ingabo za East African Community zaje gufasha kugarura umutekano na stabilité ngira ngo turaza kuzigarukaho ndetse tunavuge nayo nazo mu gihe kimaze hariya ese hari umusaruro ziri gutanga ariko wari uri kubikomozaho nubundi uvuga imikoranire ya FARDC na FDLR ndetse na Wazalendo no muri raporo Loni yagaragaje ko hari impungenge kugira ngo bisobanuke neza izi impungenge zifite irihe shingiro ishingiro nuko umutekano w'igihugu uri mu maboko ya guverinoma guverinema igashiraho ingabo ikazi hamahugurwa ikazi ibikoresho umuturage ubonye umusirikare arishima ati umutekano wange urahari muri Kongo c'est l'inverse umusirikare ni kibazo ku muturage w'umunye Kongo muri Kongo umupolisi ni kibazo ku muturage ariko byagiye kure kubona guverinema ye iha ubushobozi ingabo z'igihugu ati mugende mwumvikane na FDLR mukorane nazo ejo wari president wa commission electorale muri 2018 Corneille Nanga yavuze ati urebye neza hari aba FDLR muri Republican Guard kuvuga ko leta ikorana na FDLR Ferdinand yabivuze Loni yarebye imikorere ya FDLR bakoresha viol bakoresha esclavage sexuel babzita crime de guerre FDLR iri kuri liste y'imitwe terroriste none se gouvernement izahabwa icyubahiro ryari ikorana n'umutwe terroriste ariko bafite abandi ba terroriste ba ADF Beni Lubero na Butembo ingabo zabo aho ko arizo zicunga umutekano w'abaturage zigafata ariya magroupe yandi gira kuri 200 na ati kuva uyu munsi tubashize mu ngabo z'igihugu nta mahugurwa bafite nta discipline bagira batunzwe no guhohotera abaturage leta ikabiha umugisha iryo n'iryo shingiro yo kuvuga riti leta yananiwe kurengera umutekano w'abaturage bayo okay. Ferdinand turi kuvuga kuri iyi raporo ariko inasohotse mu gihe haburaga amasaha make cyangwa iminsi mikeya kugira ngo muri Kongo bongere bagirane ibiganiro
byo twakita nko gusasa inzobe ku musaruro w'ibihe bidasanzwe byashyizweho mu ntara ya Ituri ndetse na Kivu y'Amajyaruguru izo ntara zombi zigahabwa n'abayobozi b'abasirikare kugira ngo harebwe ko hashyirwaho amahoro yakongera kugaruka muri turiya duce ariko na n'ubu byagombaga kumara ukwezi kumwe bimaze imyaka ibiri umusaruro wabo uragerwa ku mashyi kubera iki ibihe bidasanzwe konge komeza kubishimangira ko ayo bishobora kuba gutanga n'umusaruro ese mu gihe cy'imyaka ibiri ubona ruhuye umusaruro byatanzwe hari reka duhere wenda uko bivuze wari ibyari ibihe bidasanzwe byagombaga gutuma ibura mu burasirazuba bwa Kongo haza amahoro ndetse na Perezida Tshisekedi ajya ku butegetsi yavuze ko manda igomba kurangira mu burasirazuba bwa Kongo ari cyo kintu cya mbere ashaka kuba yazanye manda iraba amezi kugira ngo irangire aba imitwe yitwaje intwaro yari yongereye umunsi igihe imaze kuba 1052 kugira ngo nibyo bavugaga mu kwa kane uyu mwaka nibwo guverinoma ya Kongo yatangaje ko bafite imitwe 1052 yari yongereye ko mbere abajya ku butegetsi yari ibarirwa mu hagati ya 1050 gutyo kuzamura umunsi wa 1052 kandi myinshi muri iyo mitwe ni imitwe y'imbere mu gihugu kuko 14 ngira ngo niyo iva mu mahanga ariko indi yose ni imbere mu gihugu bivuze ngo imitwe idestabilize iteza umutekano muke muri Kongo imyinshi ni y'abanyekongo ubwabo ubwo icyo imitwe yari yongereye umutekano wakomeje kuba mubi kuko uyu munsi ngira ngo harabarurwa nko muri Kivu na Ituri habarurwa abantu basaga 1200 bamaze gupfa muri guhera 2021 igihashyirwa guhiriya birabihe bidasanzwe kugeza uyu munsi hamaze gupfa abaturage bishwe ntabwo babishwe n'indwara cyangwa iki bishwe barashwe bishwe bakubiswe bishwe n'amakimbirane cyangwa se nizo ntambara basaga 1400 hanyuma uyu munsi harabarwa muri nko muri Nord Kivu abaturage barenga miliyoni mu mwaka umwe gusa miliyoni 1,600,000 bamaze kuva mu byabo ubu ari mu nkambi z'impunzi ariko ziri imbere mu gihugu no muri Ituri birakomeje abaturage no muri raporo ya Loni biragaragara hari aho bagaragaza ko nko muri Ituri 70% hari uduce tunini duhari nka 70% yatwo tugenzurwa n'imitwe yitwaje intwaro 30 ngira ngo ni 9 gutyo kwijana mu muri Kivu yose na Ituri hose abaturage bavuye mu byabo ibyo bikwereka uburemere ikibazo gifite hanyuma niba warazanye umutekano hakaba duce 70% dufitwe n'imitwe yitwaje intwaro kandi ariyo wajuje kurwanya ntabwo nzi uburyo icyo gisirikare cyaba gikora kimaze imyaka ibiri kiri kurwana hanyuma ikindi ni uko abanyamategeko ngira ngo titwe ndaza kudufasha abanyamategeko bagaragaza ko na biriya bihe bidasanzwe bitubahirije amategeko ubwabyo kubera ko ibihe bidasanzwe itegeko nshinga rivuga ko bigomba kumara iminsi 30 niva ngo byagomba kumara ukwezi kumwe nkuko bigeze kubikomoza iyo bikabije byongererwa iminsi 15 uyu munsi ibihe bidasanzwe muri Kongo bimaze kongerwa inshuro zirenga 50 bivuze ngo iby'itegeko nshinga ryavugaga byarangije kurenga ntabwo tuzi uyu munsi niba bikiri n'ibihe bidasanzwe ntabwo mu cyo byakabaye bikitwa uyu munsi ntibyaba bikitwa izina byahawe bigize iyo usomye ibinyamakuru byo muri Kongo abaturage benshi bagaragaza ko biriya bihe bidasanzwe aho kugira ngo bizane umutekano nk'uko byavugwa ahubwo byahaye ububasha bunini abasirikare ku buryo uyu munsi ahubwo bo bagira uruhare mu guhungabanya umutekano muri ibyo bice abaturage ntibaki abaturage benshi bigaragambije bagaragaza ko ibyo bihe bidasanzwe bitakwiriye bari muri gereza kandi uri muri gereza mu bihe bidasanzwe mu gice gikontororwa gisirikare ntabwo ubutabera uhabwa rwa butabera muri mu gice cya gisivili nyine uracirwa urubanza abenshi bacirwa imanza n'inkiko za gisirikare urukiko rwa gisirikare ntabwo ari urwa gisivili ufite uko ruca imanza ibyo birakwereka ko Amnesty International hari raporo yashyize hanze mu byo mu kwa kane mu kwa gatanu uyu mwaka igaragaza ko biriya bihe bidasanzwe bikwiye kuvaho kubera ko birarambiranye icyo biri gukora ni kwagrava cyangwa se kongerera uburemere ihonyorwa ry'uburenganzira bwa muntu muri biriya bice rero navuga ngo muri ikintu cyonyine bavuga ko no mu biganiro byabaye ejo bundi guhera ku wa mbere kugeza ku wa gatatu igice kinini ni cy'abavugaga ko abadepite cyane cyane abaturuka muri Nord Kivu
ntabwo bashaka ko ibi bihe byongerwa ntibashaka ko byongerwa nubwo bari bagiye kuganira ngo bagaragaze uko bigize uko bikomeza ariko hari ngira ngo hari umudepite umwe ngira ngo umudepite cyangwa umunyapolitike mu minsi yashize wigeze kuvuga ko Titi yakunze kubigaruka mu biganiro yagiye atanga mu minsi yatambutse agaragaza ko umusirikare uvuye Kinshasa yoherejwe muri misiyo muri Kivu y'Amajyaruguru na Ituri iwabo asiga bari mu birori kubera ko babazi ko agiye gukira agiye kuzana ajya ahantu hari amafaranga agiye mu gace noneho ushobora kujyamo kukayoboye igisirikare ibyo ukoze ntabwo bibazwa nk'uko inzego za gisivile zikora n'uyu munsi nka guverineri wa Ituri ngira ngo yitwa Ruboya yararimo avuga ko we nta kibazo rwose nibashaka batujyana aho bashaka ariko icyo tuzi cyo nuko ibyo bidateze gukemura ikibazo uko yajya gakemutse twe nta kibazo dufite zo abasirikare ariko rwose nakazi kabo babanze babireba ukumva afite nk'iki ntabwo okay kubera ko bafashwe umwanzuro nta kibazo kuko ntabwo nabivumbura ariko ntabwo ari umwanzuro mwiza mwakabaye mufata ibazo umusirikare amaze imyaka ibiri ariko urwanirwa amahoro atarigeze agaragaza Eila igisirikare ntigishoboye cyane niyo mitwe ikirusha imbaraga cyangwa se hari impamvu kidashaka kurwana ngo abaturage bagaruke mu byabo navuga ngo rero muri Congo uyu munsi aho ibintu bigeze ntabwo avuga ko iriya myaka ibiri hari icyo yamaze ahubwo yarushijeho gukomeza ibintu umwanzuro urafatwa uwo ari wo wose yaba kongera igihe cyangwa se kwirukana ziriya ngabo si cyo cy'ingenzi ahubwo icy'ingenzi ni ukureba impamvu ibikozwe byose muri ako gace bidakora bitajya mu buryo nicyo navuga kuri iyo ngingo ijyanye na nino eta dosiye ibihe bidasanzwe monsieur Tite umuntu ashobora kwibaza kubera iki Congo ikomeje kubitsimbarara kuko ushobora gusanga bongeje n'ubundi bakongera indi minsi kubera iki ikomeje gutsimbarara kuri ibi bihe bidasanzwe mu gihe cy'imyaka ibiri kandi tubona nk'uko Ferdinand yari abigaragaje umusaruro wabyo ugerwa ku mashyi ntunagerwa ku mashyi ibintu byasubiye mu rudubi raporo zose Kivu Security Track irabivuga Amnesty irabivuga Human Rights Watch irabivuga MONUSCO irabivuze bose baremeranya ko mu gihe cya état de siège wa mutekano muke wari uhari ahubwo wariyongereye icyo kintu uribaza se abasirikare ko aribo baje bagakuraho abasivile ubwo bite byabo umva harimo impamvu ebyiri harimo izo mpamvu ko n'ingabo za Congo FARDC zihagaze nabi zirimo ruswa zirimo kunyereza umutungo zirimo aho kuvuga ko ufite abasirikare 500 uvuga ibihumbi bitanu kugira ngo wibe ayo mafaranga ariko mukuza muri est nigeze kukubwira ko abasirikare nibo baha iriya mitwe yitwaje intwaro nibo bayiha izo mbunda rero ntabwo baje gukemura ikibazo ahubwo baje kucyongerera nyuma y'imyaka ibiri bari gukora evaluation inama ifite komisiyo eshatu komisiyo ya mbere ni abashaka ko état de siège tuyihagarika komisiyo ya kabiri abashaka ko igumaho komisiyo ya gatatu ngo abashaka ko tuyita ukundi requalification iyo requalification bavuze ko mu mategeko bashakishije baravuga bati ni soit état d'urgence ni soit état de siège yindi ntayibaho ariko hari ijambo ministre Muhindo nkunda ko bavuga bakanivamo ministre Muhindo arabaza ati kubera iki iyo tuvuze ihagarikwa rya état de siège kubera ko yaratsinzwe yarananiranye kubera iki abasirikare bari kurakara ikibarakaza ni igiki abandi bakamusubiza hari communique nziza ya société civile ivuga itariko abo bantu baje gukira
baje gucuruza bacuruza intwaro bacukura amabuye bakata ibiti bagacuruza imbaho abasirikare bacu n'abacuruzi ni nayo mpamvu baha ibikoresho bahawe na Kinshasa bakabiha FDLR bakabiha Nyatura ati mwebwe ni mugende mu rwane twebwe turi mu bindi rero icyo kintu cyo kubona abashinzwe umutekano w'abaturage ndabigarukaho parce que nicyo kibazo gikomeye muri Congo abashinzwe umutekano w'abaturage nibo bawuzambya n'abasirikare n'abapolisi ni bari abashinzwe renseignement hanyuma bakanifashisha niyo mitwe ni mugende mu merere abaturage nabi rero iyo état de siège nabonye communiqué aba député aba sénateur aba chef coutumier aba bo bitango na ba activiste ba société civile bari ya bose batuye bavuye Ituri na Norkivu bagiye mu nama I Kinshasa bishize hamwe baravuga bati twebwe ijambo rimwe n'iryo dusaba état de siège ni muyihagarike musubizo aba civile birwarize nta musaruro twabonye hanyuma mureke tugerageze ukundi abasivile ni basubire mu buyobozi abasirikare bage kurwana ibyo barwana bage kurugamba nubwo ari abacuruzi kurushuka baba abasirikare hanyuma Ferdinand Roni yagaragaje ko bitewe n'uyu mwuka mubi uhari ndetse yaba muri politique no kumutekano bishobora kuzagira ingaruka no guteza ibibazo mu migendekere myiza y'amatora ibyo bibazo utekereza ni nk'ibihe bishobora kuzaterwa no kuba iki gihugu gifite umutekano muke bishobora gutuma n'amatora atagenda neza icyambere niba 39 by'intara byo biri mu maboko y'imitwe yitwaje intwaro ubwo abaturage bazajya mu matora bate ntabwo bishoboka ko no kubarura hari udushe tutigeze tubarura kubera ko turimo ibibazo ngo cyane cyane muri ibice by'iburasirazuba na Ituri ibyo birakwereka ko ntabwo abaturage batarabaruwe wakwizera ko bazatora abaturage bari mu nk'uyu munsi Roni igaragaza ko miliyoni 6 z'abaturage bo muri Congo bari imbere mu gihugu bari mu nkambi kondisiyo barimo ari nabyo Monisco Roni yavugaga ko Monisco hari nko muri Nord Kivu hari ibice ifite birimo inkambi zirimo abantu bagera ku 100,000 Monisco ari bibacungiye umutekano aho ni hamwe abaturage birirwa birukanka ntabwo uzajya umuturage azaba atazi ko araramuka ngo ajye gutora icya mbere ni umutekano amatora aza ari iyindi etape ikurikiye amatora ubwo rero ntabwo wavuga ko ibyo Monisco ivuga bidafite ukuri kubera ko amatora agomba kuba ko abaturage batekanye niho badatekanye ntabwo baza uyu munsi hari uduce turi mu maboko y'ingabo za East Africa utundi mu maboko ya M23 utundi turi muri Mai Mai utwo duce leta zatugezemo abatora gute ntana cyo kuzobenda kudashoboka ko bazatora igoma bagatora mu mijyi ariko abaturage ntabwo bose bazaba batora icyo ni igice kimwe cy'umutekano hari ibindi bibazo by'uko muri raporo ya Nibara bivuga ko hari ikintu cy'urwikekwe hagati y'abatavuga rumwe n'ubutegetsi ndetse n'abari mu ishyaka rya perezida cyangwa se aba Union Sacrée ihuriro IDPS ariko ni ihuriro ririmo imitwe y'irimo IDPS n'indi mitwe ishyigikiye perezida Tshisekedi bavuga ko hari urwikekwe hagati rero y'abatavuga rumwe na leta na kandi byo byarigaragaje mu minsi ishize ubwo abanyapolitike benshi basa n'abarengaga ubutegetsi bwa Tshisekedi batabwaga muri yombi twarabonye depute Mwangacucu uri gushinjwa ibyaha bakamushinja n'uko afite ibibanza Kigali n'ibindi twabonye wari umujyanama wa Moise Katumbi Salomo Karonda ari muri gereza na washinjwa ko bafitanye ngo yashatse kuhungabanya umutekano wa Congo afitanye umubano na leta y'amahanga turamubona uyu mudepite
wakundaga kunenga cyane Mike Mukebayi. Yakundaga kunenga. Twabonye urupfu rwa Sherube Okende mu minsi ishize akaraswa mu buryo budasobanutse yagiye ku rukiko rwa leta. Ibyo byose birakwereka ko hari umwuka muri Kongo bigoye kuvuga ko ari umwuka worohereza amatora kugira ngo abi kuko urumva hari kwicwa abanyepolitike bakomeye hagafungwa abanyepolitike bakomeye bamwe nubwo bafite ibyaha baregwa kugira ngo uyu munsi habura iminsi mikeya kugira ngo amatora abe ujye kuvuga ko byabaye kuko bwari ubugambanyi busanzwe nkuko bari kubashinja byarukorana na leta y'amahanga ntabwo wabyumvisha umuntu ko atari ukwikiza. Aya rero ni amashyaka abo bantu bari kwicwa bari gufungwa ni abaturuka mu mashyaka afite abayoboke benshi muri Kongo. Aho yabakiye mu mashyaka ku mutwe w'ama wabo bameze bate? Ese abo bantu nibatsindwa koko mu matora bazemera ko batsinzwe? Ese tubona uyu muyobozi wa iyi koalisiyo uyu wari wiyamamazanyije na Tshisekedi muri 2018 Fayulu. Uyu Fayulu natsindwa amatora yayitabiriye azatuza. Tureba umubano uri hagati ye na Tshisekedi uyu munsi. Ibyo birakwereka ko ibintu uburyo haba imikino ya Francophonie Kinshasa yaberaga Kinshasa ntabwo yaberaga muri Kivu y'Amajyaruguru cyangwa se muri Ituri. Kinshasa ni kamwe mu gace kakabaye gatuje cyangwa se karimo umutekano cyane muri Congo. Habaye imikino ya Francophonie ariko abantu bagiye gucunga umutekano mu mikino ya Francophonie ni abajepe bashinzwe kurinda umukuru w'igihugu. Ntabwo bacunga umutekano muri kapitali, harimo polisi, harimo ingabo, bo bari bari gukora iki? Ibyo birakwereka ko niba abajepe aribo bageze aho bajya gucunga umutekano mu murwa mukuru, hari ikibazo mu nzego z'umutekano. Ntuze niba umurwa mukuru urinzwe n'abajepe, nihaba amatora noneho hamwe haba hateganyijwe ko hari ikintu kibi isaha n'isaha cyabo, uduce tundi two tuzacungwa nande? Ni nayo mpamvu na Loni muri raporo yayo, muri iriya raporo Guterres yagejeje ku kanama k'umutekano hasi, agaragaza ko ibintu byose bashobora kwitega bazabimenya neza amatora arangiye, kuko uyu munsi ntiwamenya aho ibintu bigana. Baravuga bati twe nubwo turi kwitegura dushaka kugenda, ariko aho ibintu bigana tuzahamenya neza dukurikije uko amatora azarangira, kuko ntawamenya. Tite Guterres yongeye kugaragaza ko izi ngabo za EAC z'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba hari umusanzu zatanze, ariko nyamara Kongo yagaragazaga ko nta musanzu zatanze, kuko icyo yifuzaga kwari kuyifasha kurwanya M23. Iyo urebye umusaruro ubona hari uhari koko kuri izi ngabo za EAC? Byagaragaye ko East African Force kuva ziza kugira ngo ubu bamaze amezi atatu cyangwa ane nta mirwano ikomeye turi kumva muri Nord Kivu. Urumva ko bafite akamaro bamariye abaturage n'igihugu cya Congo. Ariko reba ukuntu ibi byose turi kunenga Congo biri muri raporo ya UN. Perezida wa Congo yasinyiye ko ibihugu bya East Africa bimuha ingabo zijya kugarura amahoro. Ingabo z'amahoro ntabwo ziba zigiye kurwana. Akirengagiza iriya mitwe gera yari kiri 250, akavuga M23 yonyine. Akirengagiza ko bizwi ko akorana na FDLR. Ati se waduhaye na manda yo guhiga FDLR, ati ya FDLR mube muziretse. Afete ni ukuvuga ngo muzindekere. Agashinja izo ngabo kutarwanya M23 bitari muri manda y'izo ngabo. Ni nayo mpamvu ubu rero nawe ari gushinjwa sabotage ya processus ya Nairobi na feuille de route ya Rwanda. Bakwemereye ingabo kugira ngo zize zigarura amahoro. Ugavuga uti nibaze kugira ngo uramwibuka kuri France 24 avuga ati mugiye kubona ibyo muri bwibonere. Barinjira bariya binjire bari kurasa, sibyo byabaye. Uramwibuka ashaka nko kurwana cyangwa ari gutukana na general w'umunyakenya wayoboraga izo ngabo, undi agira ikinyabupfura ariko atashe bamubuza uburyo arademisiona. Harimo ibibazo ubona biterwa
na politike y'indani mu gihugu muri Kongo na kwa kundi ko kwishisha izo ngabo niba mutarwanye na M23 ni mutahi ariko hakabamo icyo cyuho nyine cyuko bari kubona ibyo babazarendo bakora FDLR barabona ibyirimo abo bantu nibo batanga makuru byaba muri Loni byaba no mu bindi bihugu no mu ambasade y'ibihugu byabo bikagaragara ko guverinoma ya Kongo ariyo yantretena uwo mutekano muke ariko byete kugira ngo ndangirizaho harimo nibyo iyo mibare ya politike yo kuvuga iti nitwerekana ko hari umutekano muke mu gice kinini cy'igihugu twanasobanura ko tutakikoze amatora ni mureke dusubike amatora barasaba imyaka ibiri dusubika amatora kugira ngo tubanze twiyokipe igihazo cy'umutekano ari twe twenyine tuteza umutekano muke sinzi ko hari umuntu uzabakurikira kuri iyo nzira turi kugana ku musozo ni ikibazo kimwe ariko nshaka ko twese tuza kuvugaho nubwo turi kuvuga kuri Republika ya Demokarasi ya Kongo tukavuga umutekano inzego z'igihugu ariko hari ingabo za MONUSCO zimaze imyaka irenga 20 zifite inshingano zo kugarura amahoro ariko ugasanga nyine ayo mahoro twagiye tugaragaza uburyo cy'imitwe yagiye yiyongera mu myaka irenga 20 imitwe igeze muri 250 irenga ariko kandi baravuga bati nubwo twagenda muri raporo babigaragaje nubwo twagenda ntabwo Kongo yiteguye gusigara ari igihugu gifite ubushobozi bwo kwicungira umutekano bigaragaza ko nayo ifite gutsimba ravuga ati twituretse kugenda haracyari igihe hari byinshi byo kubanza tugakora tugafasha abasirikare kuba baba tayari yo kuba bakicungira umutekano urebye umusaruro wa Loni mu myaka irenga 20 umaze ubara gute wowe nka tite cyane kuna bikurikirana cyane ese ko kubona bari bakwiye kuvuga bati reka tube turetse kugenda cyangwa bavuga bati nyine turagiye ari nubwo tuhasize ibibazo ariko kandi inshingano zawo sinzi niba barazuje neza bo ngira ngo bakomeje gushakisha no kubona impamvu zituma bahasigara ingabo za Loni iyo zije ziriya ziba zishinzwe gucunga umutekano w'abasivile kubera ko leta byayinaniye ibaze ko muri 2009 basinyana guverinema isinyana na CNDP CNDP ya Laurent Nkunda hari imitwe 40 ya ma groupe armé yari 40 Loni yari hari kuva 2009 kugeza ubu turakabakaba 300 harimo ikibazo haravugwa ko kuva kiriya gihe hishwe abantu umutekano wakomeje uzamba bigera naho leta ishiramo état de siège aho Loni ikorera bigera naho leta isaba ibihugu bya East Africa mudufashe Loni ihari ngira ngo nta byinshi umuntu yavuga kuri MONUSCO MONUSCO yananiwe inshingano zayo ikintu gito wa yabarengera nuko bananijwe na FRDC iyo baje mu gihugu bakagombye gukorana n'ingabo z'igihugu na polisi n'ubuyobozi ku nzego zose urumva rero iyo ubuyobozi n'abasirikare bo bari kurema iyo mitwe mu rwego rw'ubucuruzi bw'amabuye mu rwego rwo gucuruza imbaho mu rwego rwa magendo zose bananiza izo ngabo za Loni icyo kintu hari igihe mu maraporo ubona baterura cyane kubera ko bafite iyo reserve diplomatique ariko bavuga bati iyo collaboration
dusanaba yisabye yaratinze turizera ko izaboneka hanyuma y'imyaka 20 kamem imyaka ibaye myinshi hari kiriya kintu kiri muri raporo ubona gisa naho ari uguca marenga twiteguye ko mission ya Nations Unies izataha nyuma y'amatora ibyo nibyo Nations Unies yasinyane na guverinoma ya Congo none se ko hariho icyo kintu kivuga ngo barashaka gusubika amatora ese nibasunika amatora mekanikema na Monisco irahaguma urumva ko haracyarimo urujijo tuzataha aruko amatora arangiye ariko kurangiza amatora se nuko kugarura umutekano muri raporo bagaragaza ko hari n'impungenge z'uko nibararamuka banagiye ingabo za leta zidafite ubushobozi bwo kurinda abaturage muri twaduce n'ubundi munisiko yakoreragamo bica marenga ko nayo nyine iri gushaka kuba nyuma y'amatora bashobora kutagenda icyo kintu mu mategeko ukita ko kiri objectif kiri ni kimenyetso kigaragara Antonio Guterres nka secretary general wa Nations Unies ari kubwira Conseil de Sécurité ati mu bushishozi bwanyu murebe ko muri Congo ingabo zabo na polisi ari kibazo ku mutekano w'abaturage rero twari dufasheho uruhare rutoya turamutse tugiye tuzaba duteje abo baturage ziriya ngabo ariko hakazamo na kiriya kintu cyo kuvuga mu maze imyaka 20 ntacyo mwakoze mu myaka 2 cyangwa 3 ntimuzakora ibitangaza bituma umutekano usakara Ituri na Nord Kivu ariko reka ndangirize gukintu ikibazo cy'umutekano ntabwo kiri Ituri na Nord Kivu gusa kubera ko ariho hari état de siège umanutse muri Sud Kivu abanyamurenge bari kwicwa kandi bareze muri CPI ikibazo cya genocide muri Tanganyika ni Nord ya Katanga harimo umutekano muke mu mugi wa Lubumbashi kwa Musenyeri Fulgence Muteba barahateye muri Kasai hari kibazo cy'umutekano muke uhora wumva mu makuru kwa mutu ni muri Bandundu ni ku nkengero za Kinshasa hari umutekano muke Ferdinand yakubwiye ati muri Kinshasa niyo capital arimo basore bita abakununa bo basa nabifatiye umugi haza kwiyongeraho babandi bashimuta abantu ariko baza kuvuga ko hari agatsiko kabapolisi bigize amabandi bagashimuta abantu bagasaba amafaranga imiryango yabo guverinema ntifite byaba ubushake n'ubushobozi bwo kurinda umutekano mu gihugu cyose Ferdinand dusoza kubera iki Monisco nayo isa nk'iri gutsimbarara kuba yaguma hariya ari kintu kimwe reka twibuke ko ibihugu n'umwe tubangwa mu muryango mpuzamahanga ariko mu muryango mpuzamahanga ugizwe n'ibihugu nyine ibihugu bitandukanye bigiye bireba inyungu zabyo ku zijya harimo ku ruhande rumwe abo basirikare iyo bari hariya hari amafaranga yinjira mu bisirikare by'iwabo hari ayo bahembwa ariko nayo yinjira mu bisirikare by'iwabo kuko bohererejwe gucunga uriya mutekano hari icyo ni icya mbere hari izindi nyungu zitavugwa ariko zitakunze no kubonerwa ibimenyetso kubera nyine bikorwa mu bwiru by'uko uriya mutekano muke icya mbere amabuye ari gucukurwa muri tuno duce dukontrolorwa n'aya amabandi dukontrolorwa n'iyi mitwe yitwaje intwaro agurishwa he kandi aragurishwa kuko aracukurwa ibyo biravuze ngo uyu munsi kuba barashyizeho ibihe bidasanzwe hariya muri Nord Kivu na Ituri biravuzwe ngo hari ibintu byinshi bihakorerwa utagomba kujya kubaza kubera ko biri gukorwa mu nyungu z'umutekano w'igihugu ibyo ushobora gusanga harimo no kugucukura amabuye y'agaciro akagurishwa ahantu ikigega cya leta
kiriya kigo gishinzwe mu byagaciro ubucukuzi mu byagaciro kitazabigaragaza muri raporo ko haramubuye cyo kuko ko yacukuye mu bihe bidasanzwe yagiye hari wayagurishije hari ibyo bigo mpuzamahanga biyagura ku buntu yaba ni ku buntu kuko ku mafaranga make ku dufaranga dukeye ariko eh ku mafaranga make niba ari zahabu yagomba kugura ikiro 50,000 akagenda akakigura 20,000 cyangwa ibyo birakwereka inyungu zihari ku izo nganda zitunganya ayo mabuye gaciro ziri Iburayi ziri muri Arabia Saudite ziri muri mu bihugu byago bitandukanye kuba rero batavanaho munisco kubera ko ihari kugira ngo irebere ko kavuyo kavuka n'inyungu kuri bo ni inyungu hari abantu bashobora kwiryama kubera ko nujya gukora igenzura ry'ibyo yakoze muri iki gihe cyose maze ntacyo niba yarazanye imitwe 40 munsi ikabagaba 300 ubwo bwo ngo ari cyo yamaze kuva uyu mwaka watangira amaze gupfa abantu barenga 500 biravuze ngo ku munsi hapfa abantu nibura 3 ukurikijeho iminsi tugeze uyu munsi ku munsi hapfa abantu nibura 3 bishwe batagombaga gupfa batishwe kuko barwaye batapfuye kuko barwaye batapfuye kuko bakoze impanuka bishwe umuntu yafashe isasa akarasa mugenzi we cyangwa se wafashe umuhora akamutema aho nta abantu bamaze gupfa 2022 bamaze gupfa uhereye muri 2017 abaturage bishwe mu kubera ayo makimbirane n'uwo nakavuye kari mu gihugu ibintu 2022 ni nk'umurenge wo mu Rwanda niba ngo guhera icyo gihe ubaze nk'abantu ari umurenge uwo murenge wabusigaye nta muntu ubamo n'abantu benshi bashobora kuba barabyaye bashobora kuba barayize bashobora kuba baravuyemo abadepite cyangwa n'abandi bakozi ba leta batandukanye ibyo birakwereka rero ko Monisco kubihari surundi rukundi kunda ntabwo ari urundi rukundi rukunda kongo ntabwo ari ahubwo nuko ifite izindi nyungu zayo ishaka gukomeza kugira wenda nkaba ngo habaye ereri cyangwa se n'ereri politike titebuze mu kanya yo gushaka kongo niyo kwerekana ko irimo kwagiserera no igateza n'abaturage roni doni yabifashe nk'ibintu bidasanzwe uri kudutereza abantu twe twaje kugufasha kukugirira neza twe turi kukugaburira turi cyangwa turi kugufasha kugira ngo ibintu bigende neza ariko kudutera ibyondo wowe uri umuntu mubi muri make kongo uyu munsi yajya ku gitutu cy'uko iri kurwanya ngaroni nuko wenda babigenjeje make ariko uyu munsi ni nk'aho ari byo guteresa yavugaga twe badutereje abantu twe turi abantu beza tugiye kubafasha ko ntibashaka ko tubafasha bari kudutera ibyo byose rero navuga ngo nereri politike wenda ya politike kongo yakoze ari nayo bari kuyitsindisha ikindi iri gusaba ko abantu bagenda ariko usaba mugani n'ubwo wasaba ko abantu bagenda nda kuko ntacyo bamaze wowe ufite wowe uratanga garanti iki ko nibagenda ibyabananiye uzabishobora kandi utanabishoboye bagihari niho kuvuga ngo nimugende muri abajura natwe turabajura ariko nimugende dusigaye turabajura twenyine ariko mwese murabajura niyo mpamvu rero uyu munsi aho ibintu bigana Monisco ishobora kugenda n'ibyo ariko hari akantu guteresi yashyizemo ko nubwo bagenda bazakomeza gukorana na Congo kugira ngo bya bintu basize bikomeze bikunde ariko harimo n'akantu yashyizemo kuko ingabo z'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba n'iza SADC zigiye kuza zishobora gusigarana inshingano Monisco yari ifite ntabwo yabikomojeho neza ariko ibyo bintu yarabivuze muri iyo raporo ibyo birakwereka ko Roni ishobora kutahaba nka Roni ariko hakaba hari abandi bahari mu izina rya nuko dusoje ngira ngo ikiganiro cyo cyari cyiza reka tunabashimire mwese mukunda ikiganiro indiba y'ibivugwa ibyo gutega amaso ni byinshi ni ukureba ese aya matora ategerejwe mu Kuboza 2023 muri Congo azaba cyangwa azasubikwa ese Monisco nyuma y'imyaka irenga 20 bazava muri Congo ni ukubitegereza tukareba aho bigana cyane ko kugeza aka kanya utahita uvuga ngo birgiye ahangaha bizarangira gutya ni ibyo gutegereza mu gihe runaka reka tugushimire cyane Tite urakoze tugushimire nawe Ferdinand mwakoze kubana natwe